hakurimo umusore yari yakurongore mu gutwe ngo wumve uko bimeze. Ngo umusore ngo yari yakurongora mu gutwe ngo wumve uko bimeze. Uyu ni umuhungu uri kubivuga. Sibyo. Kuryo umukobwa ryamana n'umuhungu umwe abiri batatu bane batanu batandatu ashaka ufite igitsina kinini. None se zijya kubijana zitahereye kuri esheshatu ugereje hubara. Inanutse ibyibushye byose. Uzi ko ashobora guheturije atarabona imushimisha bikarangira agiye mu isoko rya Kimisagara kugura Cocombre. Buri abashyize nka kamera mu isoko ricuruza Cocombre. Wasanga umubare mwinshi wa Cocombre zigurwa n'abakobwa. Ariko wareba mu ntungamubiri zinjiye mu mibiri y'abakobwa ugasanga nta nizinjizwe na Cocombre zirimo. Ahubwo nagiye mbona abakobwa benshi bijomba amavide. Wagiye ugira uti "Ramitsingi bro, sinagapeti." Eka nawe. Nese ko ari wowe amahene. Bazeko umukobwa agirira ari akarigirira n'umwuko umusongo bugari. Cyangwa umuhini umwe usekura isombe. Abantu mudukurikiye mwumve ko turi kuvuga ibishego. Wowe umubyeyi ushobora kudukurira hata abantu bavuga ibintu bitameshe. Ariko uramutse umenya amabanga y'umukobwa wawe wowe utunzaho mu rugo. Nibwo wamenya ko ari ibintu turi kuvuga mu kinyabupfura kugira ngo mutihe bamwe mwababyeyi mwe. Wowe sheri tubana. Wikomeza kubwira nyoko ngo nzaza ngo uzabanyereka vuba. Uzabanyereka bamenya ariko nibazambona nazanye inzoga. Kubera iki abakobwa igitsina gore iyo kikura ntago kicuka kunyara ku buriri barinda basaza bakinyara ku buriri igitsina gore ariko noneho umuhungu nawe yakurana abenshi ntago bava kwiberi n'ukubera iki mukobwa ushaka ko mutakarisa ubusugi bwanjye itware neza ukunda igihugu ukunda ababyeyi ukunde gusenga kuko mu rusengero niho nzakura umugeni. Yes, rekana ngire mbifuriza umwaka mushya mwene ndetse mbifuriza gukomeza kubuga neza umwaka tugiyemo ndetse n'umwaka nizera neza kuzaba ari umwaka mwiza kuri twese ndetse nawe ushobora kuba rugiye n'ibibazo cyangwa utarabonye icyo nakwitanga amafaranga uzagira n'amafaranga cyangwa se uzabona amaronko mu bundi buryo aka kanya twaje gusura umuhungu wacu. Iyo uvuze umuhungu abantu bahitamo umuntu wanze gushaka wigumuye wigumuye ku rukiko rusezeranya bashakanye. Ese ubundi wari washaka? Ndashaka man, yewe urumva nigeze kubikora umugeni anca amafaranga ku munsi wo gushyingirwa nayo mfite man, izi kintu nakoze se n'umwe ati rero ayo mafaranga nayo mfite ayo nari mfite yarayo kuzagukwa ku rugo turwubakana none kuva ushaka amafaranga ntaza ushaka kuyajyana ubundi nta kizere cy'uko tubanye ariko se koko biri serious nuko byagenze ku munsi w'ubukwe nese nta kintu mwe nigeze kuganira ubu urumva naba ndaho ntaragira ikintu kuko ufite ubwanwa gusa nese ntuzi n'abana bafite imyaka 18 bafite ubwanwa narata ubu ntago ari ubwanwa narata sawa nari ubwiposi abonye ndata imyaka mfite nubwo nta kimariye ntago urataranuza uzi ko wagira imyaka narataranuje ariko nshobora kugira imyaka uzi ko hari ukuntu ushobora kugira imyaka ukaburara kandi ubundi tuzi neza ko imyaka ari yuzuye bigeza oya tuvuga imyaka ariko y'ubukura pa n'imyaka y'imyaka turya ariko twagakwiye kuba dufite imyaka isa n'ubuku niyo mu bigega imyaka y'ubukure bwacu ikabisa n'ibyo twakoreye ariko noneho ugasanga umuntu afite imyaka gusa ariko akabura kandi imyaka kenshi iyo itavuyemo ubugereko bw'inkono ivamo amarwa bakayashigishamo imyaka wakumva amasaka ushobora no kumva ibishyimbo. Ese wemera ko umuntu ashobora kuba yagira imyaka ikazamubera imfabuzi cyangwa se ikamurumbira imyaka umuntu agira nyine y'ubukure hari abantu yarumbiye
ariko bafite ubutunzi ariko kubyerekeranye na warakoze mu byeyi bararumbye mhm se papa sava koko tuvuge wenda haze kukigiye cyose mutanga urugero kuri papa sava wenda yihangane kuko na mu byeyi afite sibyo ariko wenda n'inshuti zirebera umuryango hafaho zirababaye Kuki muvuga papa sava ni muvuga ba Filipita bo kandi nabo Filipita ni umusore kuri papa sava bro tugedushira mu gaciro papa sava byonyine na filime akinamo yigaragaza ko ari we muntu ufite ibitekerezo by'abasaza kuruta abandi bantu kurusha ndimba ati ubaze ko mpamvu ngo zikirina gukira wumve ko ndimba atakora ubugoryi papa sava kaza ari umusaza ugira inama ndimba ati nese urumva dakuze pula sasa wandika script wowe inde Skributi so yandika si papa savu yandika se yandikira ibintu bibi Nese yandika ibyatanyuramo yandika ibyatari byo yandika shikanura umusaza bitewe n'irango yandika shikanura inyama nibiki kandi ari boss buri yari kureba yarebye kundanga muntu yihe nibyo imana azumva ushaka kubuza imyaka ye wayitekereza ukayimenya afite imyaka 43 aracyari na mutoya Ese bajye bavuga ko umugabo atajya asaza kumbe niba akiri muto ya rero ndacyabura imyaka 17 ubwo we ni yubura ubwo uzamaze kubyira mukangara wowe sheri tubana wiyikomeza kubwira nyoko ngo nzaza ngo uzabanyereka vuba uzabanyereka bamenye ariko nibazambona nazanye inzoga n'ukuri ese byandi bajye bavuga ngo umukobwa ngo wamukwa ngo nkinka ngo wamukwa nka miliyoni ebyiri we byo bintu we wabitanga sawa bakobwa birirwa muri pull up urabakwibyiki kobwo urebya ari twe bako uziko abasore dusigaye turi tugira imico myiza kuruta y'abakobwa ugasanga twe turi mu rugo turaryamye turi gutekereza icyo tuzakoresha turi gutekereza filime tuzakoresha turi gutekereza ngo motari zakundwe jo ni iyihe mu gihe umukobwa ari gutekereza ngo umuntu ufite igitsina kinini ninde reka nawe azenguruka amageta ashaka umusore ufite igitsina kinini nabyibushye kuryo umukobwa aryamwa n'umuhungu umwe babiri batatu bane batanu batandatu ashaka ufite igitsina kinini none se zijya kubijana zitahereye kuri esheshatu ugereje hubara inanutse ibyibushye byose uzi ko ashobora guheturije atarabona imushimisha bikarangira agiye mu isoko rya Kimisagara kugura Cocombre Yo bintu warubi ariko kandi ngo zirenze ishano umuntu arasara ubu ngubu abantu bacuruza tubari bagatuma abakobwa bacyura amavide nuko nyine burarirwa nyine yoza nuko burarirwa nyine ikorera ikoza amavide ariko itayoza igapfa gusuka muko yakagize ibintu twajya tunywa nakumi hakushaka kuba rakoze no mukabari cyaca nago nahakoze ahubwo nagiye mbona abakobwa bishijomba amavide Wagiye ugira uti Garamitsingi bro sinagapeti Eka nawe Nese ko ari wowe amahene Bazako umukobwa agirira ari akarigirira n'umwuko umusongo bugari cyangwa umuhini umwe usekura isombe Ariko nigeze kubona umukobwa bavuga ngo ushaka kubuziranye n'abakobwa benshi niyo mpamvu ayo makuru yose ushaka kubuya afite Kubuziranye n'abakobwa benshi ntabwo ari ikintu ndi buhakane kubera ko abantu babonye mutari series baza abakobwa benshi batandukanye ariko kuba abanzi benshi kandi nyine muranaganira neza n'abanga yabo menshi hakomukaganira tuganirira mu kazi karangira kandi waba kandi waba ariko kuba ngiye imyaka mfite n'ubushakashatsi nakoze no kuba mbo muri Kigali no kuba nkora ingendo shuri muri Nunza muri no kuba nkora ingendo shuri mu tubari cyangwa se mu mabidi y'abantu runaka no kuba abajama bamwe b'inshuti zanjye bajya bamutu video tumwe na tumwe bitegeye kamera wibikiye muri ghetto runaka bakibonera imyuko akazi yo gukora n'imihini akazi yo gukora Cocombre akazi ziri gukora ni video ryambaye kondomu akazi riri gukora uri kubyumva ibyo bintu byatumye no yose nge bambira ikintu nka kibagirwa se nge ndibuka bro niyo mpamvu ibyo mba ndi kubikubwira suko banabikora ngo bampamagare ariko burya nta utwika inzu ngo ahishe umwotsi abakobwa b'ubu ntabwo bagikunda kondomu ibintu uvuze bya kondomu uze byo kondomu bayambika Cocombre kugira ngo yamaho ya Cocombre kandi zambika ibitsina by'abagabo mu buzima busanzwe ari cyo kintu yarebe ibitsina by'abagabo bakunda imitsi ntabwo bakunda kondomu Mani ibyo bintu wenda abantu mudukurikiye mu ko turi kuvuga ibishego wowe umubyeyi ushobora kudukurikira abantu bavuga ibintu bitameshe
ariko uramutse umenya amabanga y'umukobwa wawe wowe utunze aho mu rugo nibwo wamenya kwa n'ibintu turi kuvuga mu kinyabupfura kugira ngo mutihe bamwe mwababyeyi imwe nibwo ibyo bintu mwabimenya bura turababaye kandi tubabaye dufite agahinda kanyu murera munsi ngo muri kurera abana ariko nange nkababara ndi kwibaza umugore nzashaka uko azaba ameze waranamuhujije sha waramuhujije pe mane turababaye turi kwibaza umugore tuzashaka hazava babyeyi mwebwe muri kutureba beza bagifite umuco ushobora no kujya kwa umusura bagakwakiriza inkoko yose ngo ugomba kwiryo ukayimara tubashakire hehe tubashakire ko no muri ADPR ingiye nkasanga haroze mana yanjye kariho twari twizemare ahisha haru wese ukisha nibakira kana tirere ese sibo beza nyine none se kuba ari beza ariko bafite ijipo ndende ariko iyo jipo ikagwa nta uyikozeho nyagasani ubwo ibyo bintu byo ni byiza kure guhuza n'amaso n'umusore ijipo ikagwa kandi ari ndende ubwo babigenze bit ubwo naba n'umukobwa akarashi kugira kamini ariko akakabeyura akirinda kukabeyura hakabanza kuba intambara aturabanza unyishyure ariko nta mwadeper watinyuka kuvuga ngo nyishyura ariko umusore arebaho ijipikagwa nyagasa yarumbiya ntabwo zifite elastike bro ndababaye iki kigano ngikoze mbabaye muzumve ko iki kigano ngikoze mbabaye mbabajwe n'ibintu ngiyewe mbona maze gukora ubushakashatsi ngiye gusenga inshuro nyinshi reka twimure tujye hane tukomereze ababyeyi ngo barababaje ngo barababaje buri ari ukuntu ababyeyi baba bari muri sero bakumva kino kiganiro ukaje ubona bari gucira nk'isire bana ngo bagende bajye kuryama ko bintu ndi kuvuga bireba abana kuko mwebwe mwamaze kurangiza urwanyu rugendo mwamaze gufata urwanyu rugendo mwe mwubatse urwanyu rugo ariko muri gutegurira abana bejo hazaza rero kugira ngo umuntu umurinde kibi nuko kimwereka akamenya ko ari kibi buryo umuntu utazi ku kintu y'ikibi ntiyakirinda ariyo tureka tubisanishe na bibiri ibyo bintu iyo utazi ikintu buri imana irakubabarira ariko iyo uzi ikintu ukagikora imana iguhana ko wakoze ibintu nkana niba mu gucyaha nkana kitabarirwa nese ubu reka nkwereka abana b'ubu bazanye ibintu byo kugira ibintu by'imico mibi kugeza ubwo mana biteye n'isoni bro cyakora reka nkwereke aka video hano nkumvisha ariko mbere yo kukabumvisha mfite agahinda kuko ribu ifite akazi kenshi muri iyi minsi itari kumenya bano bantu banza wumve mane rero abakobwa twebwe tureba iyi visiyo iyi visiyo igezeho urikumva niyo gucabiranya urikumva igitsina ku gitsina bigahura feshi urikumva cyane ko biriya bintu bya sex y'abakobwa n'abahungu bitakigezweho sibyo erega nta n'ubukibuki burimo sibyo nta n'ubukibuki burimo rwose nta n'ubwo bikimacinga nta n'ubwo bikiri byiza ariko rimwe umusore yari yakurongoreye mu gutwi ngo wumve ukuntu bimeze umusore ngo yari yakurongora mu gutwi ngo wumve uko bimeze uyu ni umuhungu uri kubivuga sibyo ubu reka mbibarize ribo ndabizi dufatanya akazi nange iyo mbonye umuntu n'umucyaha ndabarangira iyo mbonye umuntu n'umucyaha ndabarangira mukambikurikirana nk'uyu muntu message ari gutanga ni iyihe nise ijyamo niyo mpamvu nkubwira ngo ntago tuzubaka igihugu kigere ku iterambere dushaka tugifite ibirayi byaboze ibyo birayi biri mu bindi birayi bizima nk'iki ni ikirayi cy'ikibore cyagakwiye kuba kijya ahandi bibore biri sibyo hanyuma ibirayi bizima bigakomezanya imico yabyo urumva ngaho bibaze niba twebwe leta ifata umwanya ikimakaza umuco wo kuyanga abantu bubaka ingo nziza bashyingirwe bagire gute bubaka umuryango nyarwanda ukumva umuntu ari kuzana ibintu nk'ibi ngibi ni ugutoba isura y'igihugu nziza abantu babyumvise bari hanze bakagira ngo ibintu igihugu cyose kirabishyigiye kubera ko babivuga bagakomeza bakidegembya bakabona ntawe ubakurikiranye sibyo ibintu birambabaje cyane birambabaje ariko biteye n'agahinda byo ubu se nk'umubyeyi wabyaye nk'iki kintu buraravuga ngo nabyaye umuntu cyangwa nabyaye igisimba cy'umuyungu ariko ubu se byaba ari bya bindi muri minsi biri gutuma abakobwa bibera abarezibiyene abandi bakaba bapfite sibyo se nibyo nahereyeho mvuga ngo abakobwa b'iyi minsi bari kugura cocombre uri buriya bashyize nka kamera mu isoko ricuruza cocombre wasanga umubare mwinshi wa cocombre
zigurwa zigurwa n'abakobwa ariko wareba mu ntunga mubiri zinjiye mu mibiri y'abakobwa ugasanga nta nizinjizwe na Cocombre zirimo kuko ntiziribwa kandi yego zifite ibindi zikora kandi zakabaye kuba ziribwa sha ugasanga umukobwa ari single ariko afite agura Cocombre buri munsi kandi uducuruza udukingirizo turi hari nyamirambo tuha tubaha oya tubaha gakingirizo buri munsi uribaza bagakoze iki kandi bari single bakambika Cocombre abandi bakagira ngo bihaya gaciro basigaye bazikoresha kandi bazambika ibyo binyo bazambika ibyo bintu ugasanga umugabo naza munabanye wende uvuye muri iyo mico mibi ngo nabwa guhagije araguhaza gute imyanya y'ibanga waramaze kuyangiza winjizamo umuhinu se kuri sombe cyangwa Cocombre nini kurusha izindi mu isoko warayaguye uro wowe urajya gufata isimu usosekemo karoti isimu yajyamo karoti cyangwa uko byafashe injinera buraniyo mpamvu ugasanga umukobwa ngo video z'ubwambure ngo sagiye hanze gute ari za video ko rubararaho ngo bagiye kandaribo babitanga ese wowe urahamagara uwo muntu umwereke ngo muri gucuruza ngo ari kuguha ngo 5000 ngo mukore video koro wizi neza ko telefone ye nta screen recorder igira abamwe niba bize nujya hanze ngo yansebeje yagusebeje ate yigeza gukandira kuri yesi so wamwitabye se wowe umuhamagaye ribu nayo igahita igenda igakora ubugenzi igakora iperereza ngo ifashe umuntu wasebeje undi urasebye umuntu yagusebeje gutarewe wikandiye kuri yesi ukamuha video y'ubwambure bwawe ako buri abarakubwa nabo nibazajya barabahanwa kuko akenshi bavuga ngo barabagabo babazihaye ngo niho baba bashyize hanze ikintu cyo nakubwira 90% abagabo duhura n'akarengane mu bintu bigendanye no guhanwa mu bintu byerekeranye n'amategeko tufite akarengane gakomeye kugeza ubwo n'umugabo wubatse urugo aracyafite izo isoni zo kujya kuri ribu kubaza ibyerekeranye n'uburyo ahohoterwa n'umugore we mu rugo akavuga ati ndagenda banseke tambwira ati ikirego cyawe ntigisanzwe tegereza tuzabyiteho gusa ribu nzi kwitavuga ngo tuzabyiteho yabikurikirana ahubwo abagabo baracyafite isoni zo kujya kurega kubigerekeranye n'uburenganzira bwabo cyangwa se nihoterwa bakorewe ndi umusore sindubaka ariko nabonye byinshi bituma udashaka narega ariko burya ngewe aho mbigeze ubu kuko maze kubona amasadunda menshi narega none se umugore ubwo ushaka uzamukura he ajya si tuzajya mu ijuru ntago mbize mu ijuru hazaba abagore bacu ubu niho umutegereje none se nshake nde nshake baramurara mubyinisha mu tubari se barabatambarika yose ajya ku rubyiniro ukabona imyanya y'ibanga noneho yagutse ari ku rubyiniro kandi ngo bitagezweho ari byo bintu bitaye nyine ngo nibyo bigezweho ubu kutambarika riso nibyo bintu nyine ese waretse kwambarika riso ari gukareka no gutandaraza kandi gisama yasande niba yanguye no kuri wa muvinyo ejo bundi ngo bafashe ngo umuntu ngo yagaragaje iberi ngo barenganye umufotografi wavuye mu rugo wambaye akantu gasa n'umukandara hejuru urikumva ese ubwo twavuga mukonda wuti cyangwa nibera wuti kandi yaravuze ati ngiye ibyishimo byansanze iriya ntabwo ari mukonda wuti nibera wuti iberi nyine awuti usanga undi muntu nawe arafotora ifoto ayishyira hanze ikintu cameraman ashinzwe ni iki ni ugufata ifoto rero n'umuntu n'uwiyandagaza ikintu ashinzwe ni ukwambara ubusa ngo bafotore bivuga bose babaye magirirane ahubwo amategeko azaribu wakoze ikosa hanyuma ndumva ari nk'uwafotoye kwa kuriya n'ubundi se byari uwabirereshaga amaso hari ifoto yigeze none se umuntu utarafotoye abari baraho bari bambaye filme ntibabibonye nese umuntu wabirebesheje ijisho iyo foto izamuva mu bwonko yabonye imoko bwa mbere yabonye sho iruta izindi zose kandi yanishyuye yanishyuye ahubwo umuntu wabirebye iruhande rwe ayo yishyuye ntiyapfuye ubusa kuko yirebeye ibyo nyine yarebye sho y'ubuntu ibyo bikaba bituma nawe udashaka bigutera ubwoba n'ubu ariko se washaka ute amabere umwana wanjye azonka rubanda yose rurayasa ari muri Kankigali ibintu ni ukuvuga ikintu nari kuzakwa umukobwa nshaka ibanga rye
bose bararize nzashaka umugore abasore nimushyira kuri stati wanda ndi kumupostinga abantu bati ati cyakuri uwo mugore wawe ameze ukuntu ariko ngiye muri commentaire nabonye kunuza kuri za Twitter nabonye benshi baragiye bavuga ngo ari mukobwa afite namabere meza ntago ntago ari ibintu bigoranye kuba roho z'abantu bitewe n'irari zashobora kwangirika zikaba ibibore rero iyo ikintu ari ikibore impumuro kirekora nawe urayumva umuntu wavuze ko rero yabishatse yabyishimiye ugomba kumenya icyo akunda ahubwo abantu bashinzwe kuderivaying ibyo bintu abantu bateze comment bakunda wibagezeho kubwishije nababwira iki sinaje kubayobora ku mibiri yanyu ariko sinzagushaka wiyandarika ngo benshi no muri bo ngo ushobora gusanga bataranize ngo amashuri yabo ngo barwa ku ntoki none se wakwiga warangiza ukirengagiza n'indangagaciro kandi munuza mu mahugurwa twahawe turangije secondaire tugiye ku rugerero abatuyoboraga baduhaye indangagaciro ku buryo umuntu wese wakoze urugerero bigoye kuba wamubona ari kwerekana amabere kandi numva bavuga icyongereza shane joro mba numva ni cyo kumihanda ubuze abantu bazavuga ikigande bakuye mu Bugande bizakuraho ko badafite sida y'imisara ba 18 umuntu kurya avuga icyongereza n'ijoro kumanga akaba ari kuvuga ikinyarwanda ariko hari n'icyongereza kivuga kugacupa nawe wacyumva basinze ukagira ngo nicyo kuko ntacyo ubuvuze cyo kumusubiza bakavuga igiswahili ngaho bazakijyane muri interview waka kazi ture ko bakabona niba kuko iyo cyongereza ari ukuri kandi mba mbona baganira nabo mbona zana mango ngo irizi wari rizi wayijyana muri biro excuse me niko irizi wari rizi wayijyana muri biro kubyo ugenda ukabwira abantu ngo irizi wari rizi abantu bakabate cyakora uramuntu ari nizi abanza gutamukana byo kugira ngo ibyo jambo baryumve ngo yo bro yo niga ngo oh honey ibyo bintu rero kitahaga kazi buriya ntacyo mvuze nihitiraga ubwo nibura nka message wagenera abahungu cyangwa se urubyiruko muri rusange ubwo ni iyihe ikintu nagenera abahungu nago nakibagenera kuko barakizi nubwo birirwa basangira na bari abakobwa amayoga ariko ndabizi ko yabagiye gushaka siho bashaka naho ushobora kubona abakobwa bamwe na bamwe bagira imyaka 35 bahana Kigali batarashaka ukagira ngo nuko bari kwiyubaka ahubwo twabacishije mijisho kanya mbona ari bitota ari bitoto ryawe se wazaba burebye bavuye muri dushe itoto ari baho se komo se akushabara ko bajanza arakobabaje nta kubabara mane senze ngo bamwe ngo nakazi toto ryafondote ngo araba mu nzu y'3,300 ngo kuri telefone ya 15 Pro Max ya iPhone. Batagira akazi. Nta kazi afite. Hariho nabonye ariko wangwa ngo ibyo nkora byose ngo biva mu gitsina cyanjye. Ngo ariko burya nunyita indaya kandi ndi umukiriya wawe uguhahira inyama buri munsi. Uzamenya ko amafaranga yanjye uri kurya ibivuye mu gitsina cyanjye. Umuntu aguhahira inyama buri munsi araguteza imbere. Bigutwaye iki? Ubutunzi bwadutanze imbere ntago tuzagira umuco. Ubwo se nk'uwo muntu yamushubije ati ni gute uzamarabika kandi nyenza kuguteza imbere ati niba wanyakira niba wansuye nka kwakira menya ko wakiriwe n'ibivuye mu gitsina cyanjye nyagasani reka kunyita indaya kuko nibyo bintunze nibyo byishyura inzu nabyiboneye bro ndumirwa bacuruza bataranguye ariko biraba birahomba usanga umuntu acuruje agatarashaje Ase ubundi umwaka ushize wakugendekeye gute mu buzima busanzwe umwaka ushize wangendekeye neza kuko Imana yandinze ikisaba ikitwa abakobwa inyungura inshuti zimfitiye akamaro mu buryo bw'amafaranga ntacyo mbaye murabona ko nazanyije igo aranabyibushye umuntu nzi umwaka ushize ntabwo muri ama video yanjye umuntu nzi umwaka ushize ntabwo ari komeza ubu ngubu ndanasa neza niba ubihakana agenda unsige mu korogo ushaka ariko njye ndumva sa neza ndikoraho nkumva kabiri karatoshye si ibyo ndi ubwanwa bwakuze kandi ubwo ugomba kogoshesha ntabwo yo ndabwogoshera iki parajya kumbona nk'umwana mu kanya bampe bibero kubera iki siko ngo abakobwa bo basigaye bonsa abagabo kuko si bamya ko hari umugabo ufite ubwanwa wonka
Hanya nibaza kubera iki abakobwa igitsina gore iyo kikura ntago kicuka kunyara kuburire barinda basaza bakinyara kuburire igitsina gore ariko noneho umuhungu nawe yakurana abenshi ntago bava kwiberi ntukubera iki ubwo abakobwa banyara kuburira abagabo babagomba kuba cyonga imico babanze kuyivaho hanze kuva ku mico y'ubwana ako na itandukanya ariko burose akagira umuco kuri iki no kunyara kuko hari igihe ukiri umwana ubukunda ibere ukunda no kunyara kuburire ariko ukunda ibere ukunda no kunyara kuburire ariko none iyo umaze gukura birivangura abakobwa bagakunda ko kunyara kuburire bakarinda basaza abagore abagabo bagakunda konka ibere kugeza bashaje abo ntago baba bareba incuke ntago kukibadacuka ubundi basangiye nabana babo hari ikibazo nise ko kera gucutsa byabago kuki batagicuka Nese kane washaka kukomeza kuba bakira abana. Nese wa umugabo nako ubona ko mu rugo umusanga umugabo amwita bebe. Ko ngiye uburyo nyise bebe wanzana n'urubindu kambinda. Ngiye umugore nzazana. Wa mugore we nzazana. Nura mukunyise bebe. Uzitegure kunyambika pampa. Afite nijigo ryarashe. Uzitegure uzazane pampa. Uzane bibero unyite bebe uri no kunkira igito. Ubwo subwa kazira umuntu yakwita koko ari umugore wawe koko ukeza ni aka. Nitwa Jacques cyangwa cacana. Uzanyita iryo cyangwa unyita umugabo wawe. Utabinyiza ukihakunyita kungira abazi na wabana banje. Ngiye ngo nitiranwe na nge se ndi imanga n'abana banje. Ajuba romantique koko. Eh? Ajuba romantique. Ariko ubu ndaba romantique mu bugo ry'ibula. None subwo ko muzuna akakwita ati bebe bimeze bite hatubiriwe neza urumva bakubwiye nabi koko ariko se bura niba nta hanzanye umukati bebe akankora mu ikota ari kunsaka ko ntacyo muzaniye ntagera mu rugo n'umugore akanyita bebe nzamenye nzamenye nandukaniye he n'umwana wanjye kandi mwese muri abana kandi umugabo bavuga ko umugabo ngo kugira ngo nyine ngo gukura kwe ngo yagenda kuranga umwana Ese kuba umwana no kugutamika bibero. Hano kugwita tuzinda twiza ariko wumve ko nese bakwita TV. Ariko barajya kunyiteranya n'abana banje. Ubu ngubu ndabize mu muranda akariyengo kubera mugere wanyu bakabita bebe. Mujye muhita mwaka n'amata munwe. Cyangwa mwaka kanyonyo. Ko nuvugiye kumufatanya na wa mugabo wakwirukanye ku kigo. Mama kareka. Ha mugabo se. Ari kumbwira ngo nakunze video yawe. Kandi kuyishuri yaranyirukanye ngo ndi kirara. Nokuvuga nika nakundaga ibintu nyine byo gusetsa ituntu twudukomedie ibintu nk'ibyo none agezeho aranyirukana ngo ntazamwanduriza abana ngo ubusitari. Eh, ubusitari buranduzwa. Ngo nabwabo nabo banduza. None na police inza ka video kuri stati arambwira ati mu muhungu wanjye uransekeje n'ukuri ndishye. Kandi yaguhaye eta yoherezaho bitanu ngo byamega. Ngo nakureje nga posting ndabwa turakoze ariko reka nkubwire master ndabizi warambabaje kugira ngo mbone n'ikindi kigo byarangoye mbigera ariko bingoye natakaje nibiro birenga 10 yabonaga nacyo ariko kuri iki gihe kuri iki gihe umwaka turimo si wo kwibuka ibyo bintu anamubabariye yabonaga nacyo zimarira none dore mbaye none usiga ufite none dore mbaye udahari ko mbaye udahari master biragenda bite ufite na cano Tore mvite na chan. Baragukizwa niki? Chano yo nabantu bla. Chano yo nabantu nako ari ikintu ngiye kwirata. Aho reka twirate Imana ko tuyigezeho. Nyine idusimbikije uyu mwaka washize mu gihe abantu benshi batabishakaga. Ariko kubwa Imana ikoze abantu isoni bakabona turawurenze. Murabizi mwaduhaya amaruzi aratubyibushya. Irijigo mfite n'ukubera amaruzi yanyu. Kirango ibyo murabizi ibyo mwantamitse murabizi ariko Imana irambwira ngo uyu mwana si imwimana kakanya nuko byagenze uko byagenze hazi cyaca nkiciye mu nzira abantu buriya bajya babona uri serious iyo nciye mu nzira rero kuyanga ubone ko ndi serious cyane ari serious biragoye kuko sinjya mvuga Hago bajya bona kobano sanga. Ngo babaje bakumira. Hage baza bakamwira ngo turagufana turagufana ati murakoze cyane. Kobona sina nabyitayeho ariko suko mama suzuguye. Hago amanyira ngo mutazabona ko kuri kamera mba ndi igicucu no mu muhana ndi igicucu. Mukazanyima abana banyu ngo mbarongore. Na ku mwana wanyu ngo murongore mukwe dushyingirwe imbere y'urugo yo mu murenge. Uri kwidarapa. Ni darapa iki se? Ndi umusore bro.
Genda ariko ndi umusore. Buri umubyeyi ariko wumva wiyifite kanshingira umwana wese nzamupfusha ubusa. Kandi uri nimanze. Kuba ndi imanze ibyo nuko nayo nabihanuriwe. Kuba ndi imanze si ubushake bwanje pe. Ni Imana yabibayemo. Nokore. Nacyo. Kuba ndi imanze ibyo si ibintu nirata. Imana yabayemo ko nahuye n'imitego myinshi natorotse ibyumba byinshi by'abagore nkiruka urukumva iyo hataba Imana n'umuntu acyabitoroka iyo hataba Imana ubu mba agashashi kakaranga busugikanje kaba karavuyeho aho karacyariho kubura amahirwe y'Imana agashashi kakaranga bumanze karacyariho n'ukuri agashashika kabura. Nzi byo man. Urakambaye. Cyane. Ubu kutukureba gutya rwose ubu uri urumva agashashi. Ukumundeba nambaye agashashi. Kubumanze. Mukobwa ushaka ko mutakarisa ubusugi bwanje. Itware neza. Ukunda igihugu, ukunda ababyeyi, ukunde gusenga kuko mu rusengero niho nzakura umugeni. Kandi umugeni wanjye umugeni nzakurayo. Mukobwa ushaka kugira ute? Mukobwa ushaka kunyambura ubumanzi bwanjye. Sibyo. We mukobwa ushaka kunyambura ubumanzi. Itware neza, ukunda Imana, ukunde gusenga, wihesha agaciro, wirinde ubumumayi bwo bw'ubusore nirwo mbona hano ubunywa matabi, ntukangwe no trade twanjye utu n'utwo kugira ngo ntasokoza buri munsi. Urukubyumva utazagira ngo nuburara kandi nkundisha ababyeyi babwire ko ndi umwana mwiza nindangiza ureye bitangaza Imana igukorera ya bwa buhanuzi wahanuriwe cyagi uri mu masengesho bugiye gusohora busohore kuri njye nawe amen niko Imana imbwiye umurongo wo muri bibiri ugufasha ubundi nubuye umurongo wo muri bibiri ufasha ni umurongo uvuga ngo Yesu ararira niki kuko yarize ku bwacu Yesu ararira niwo murongo mugufi muri bibiri wanditswe hagana he kuva kwitangirira igice cya mbere kugeza mu byahishuye igice cya nyuma nyakasani n'usoma aho hantu ntubona umenye ko mbeshya gutarutse imirongo myinshi ya bibiri se abantu basoma n'abanebwe ku buryo batabisoma ubwo ni ugusoma kuva kwitangirira ku igice cya mbere no mwishakira umukajyamo ati Yesu ararira arizwa n'iki ku bwacu yarize ku bwacu baramubabaje bura baramubabaje kandi nawe urimo sindi umuntu niba atari njye ni basogokuru ariko bo bari bahari mubanze ko kujya mu nkuge ya Nowa bituma Imana ijya kurimbuza isi umwuzure nyuma Yesu akaza kutwitangira burya turimo ase uretse umwuga wo gukora comedy nihe mpano yindi wifiteho ndi umuhanzi bro ubuzi kuririmba aha ese waturimbe baze nka karirimbo kamwe aya kireke ndi muri studio iyo ndi hano biranga yego ariko iyo ndi muri studio birakunda none se uretse kuririmba indi mpano yo niyihe mpano kuko njewe icyo nzi nuko nta kintu njya mu ngo cyangwa ntekereza ko rwo imana zose nzifite nawe ubona ashaka ko yarapfukira nyine izindi zikagira oya ubwo bitewe n'icyo ndi gukunda muri iyo minsi ntago naba ngo ari yapfukirana terwa n'icyo ndi gukunda muri iyo minsi abantu bari kureba kino kiganiro ntago abantu bose batekereza ibintu bimwe nkuko bavuga yuko bafite uri butekereze ngo ndi igicucu uraza gutekereza ngo kiracyaba kiroze ryari nawe uri buvuge uti cacana cyakora ashifite ubwenge ati kimwe ibiki ariko nawe uri buvuge ngo ikimo urumogi cacananwa ntawe uzarumuhahira ngo arubone hari nuravuga uti cacana bira bintu byose yavuze ndahamanya no ijana ku ijana ibyo byose nuko nzi ko ari abantu bose bari burebe kino kiganiro mwese ntago mutekereza kimwe rero igitekerezo cyawe kiri bwakirwe kandi kishimirwe kandi uze kumfasha buri wese wagize igitekerezo umumpera agatima tugana ku musozo wacu uyu mwaka ugiye gufata izengamba cyangwa se wafashe izengamba ingamba mfata nuko mbona ndamutse nkabona ibyo nagiyemo birakunze
iyo bidakunze ngerageza gukora ibindi nabyo bitakunda nkashaka ibindi sinjya niheba sinjya nijujuta sinjya mvuga ngo imana yangambaniye ntabwo nyamvanga imana ikoresha kimenyane ubwo uko bigenze babigenze mu bushake bw'Imana kuko uko aho ngeze hose mbwira Imana ati Imana iki gikombe kirindenga kandi bibe uko ushaka bye kuba uko ushaka kuko udari ntacyo nakwishoboza mwami iyo niyo ntego yanjye singiye kwihe bya mirenge iby'Imana izaba ibona binkwiriye n'ibyizampa sinyananga gutega imodoka ngo nakorage sida Imana izaho nzapfira izinaho nzagwa amen amen kandi twasorezaho nubundi subundi twasoza reka dushimira aho dukurikiye rero tubabwire ko ibiganiro byarakagaruka kandi n'ubutaha tuzonya tukaganira neza cyane rwose urakoze cyane urakoze